Telefone kuri make, telefone kuri make. Uragura telefone tukakongeza umuriro, tukagucagingira umunsi wose utagiye gutira charge. Telefone kuri make rwose, iracyari yose, nta pièce ryari ryavamo. Ni make make, ni make make rwose. Igiciro ni nk'icya shikarete twahananuye. Uragura rwose n'50,000 tukagukuraho 100. Niba ubanguka, ubanguke rwose, kandi nutinda urasanga nisubiriye cyangwa se bayijyanye. Amafaranga ni make rwose. Banguka, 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 iracyashyushye, iracyarimo umuriro nako. Mubanguke, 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 ni make make, ni make make, ni make make rwose. Nangahe, nangahe? Rwose ni makeya gusa rwose. Makeya atagira izina se? Oya, nta zina rihari. Iyi ngiyi ni telefone kandi iri kugurishwa ku mafaranga make, ni 50,000 gusa. Oya sha, ntukifuze iyo, ndaguha kibiri. Ngo ni kibiri? Wagiye muri gatushe asanga kari muri taje. Zana nsuzume ahubwo, zana nsuzume. Suzuma ase boss, igihe wasuzumiye nturarangiza? Ehe, ndi gutestinga ndebe ibyayo. Ok, ngaho zana hano. Urampa ngahe? Oya, narebye neza, nakubita icyabiri ahandi nkagura charge rwose. Ako wa mubosi, umenya hato n'umubosi, ahubwo uringegera n'imbobo bare kabiri waciyeho umuhanda nturi kureba. Ok, niba udashaka icyabiri reka Ntacyo nigendere nshaka. urebe ko batanayigufatana. Gafatana amazuru, warayimaye bose by'ingegera, ndi nka kiriya kiba kivuye sike. Ko wicaye ku iseta uje kugura? Ngura iki? Urigurisha se? Oya da, navugaga telefone. Ubwo se uri telefone? Oya, nuko nyifite. Ok, cyangwa ndebe uko imeze. Ni iyawe se? Ubwo ni iyawe none. Ushaka amangahe? Amafaranga. Angana iki? 50. By'iki? 50,000. Nyine by'iki? Byo kuyigurira nyine, uraba uyigura. By'amanyarwanda, by'amapawundi? Mayo ufite ntacyo. Ubwo wayo mfite ubwo singi urabona iyakwiye, uzi ko wagira ngo warasaze. Ufungure neza utange. Ariko itonde, ibyo ugiye gukora ndabizi. Ok, niwe ubizi, ngaho ukomeza. Kuramo 10, oya nako kuramo 30, hasigaye angahe? 20. Have. Ashaka gufata telefone ukayi risa n'irindazi uri kugura. I want problems. Telefone nyine. Ah, telefone nyine se? Nta pochette, ntabwo igura ayo ngayo. Ubwo se veni urayanze? Nayanze, jyana ubwo veni bwawe, ugenda ujye kuyigura ahandi. Ubwo se usora angahe? Ibyo se birakureba? Ubwo se bigira amaso, uretse ubusambo bwo ufite ushaka kwambura leta. Wa mugabo, wambabariye ukagenda cyangwa ukaza kuva aha ngaha utwawe na ambulance. Ahubwo kuri iyo mpamvu reka nkwereke, ukwezi 10,000 ukata 10 by'umusoro, urabyemera? Ntabwo byemera. Cara aho ngaho niba udashaka kugenda, noneho ngiye nigendere. Ubwo se ugiye he? Mu Rwanda. Ubwo se wasigaye telefone nyumva, umva se ngwe make y'amaso ahubwo. Ndekura cyangwa nkuhe inyuma. Ukizeho 500. Muri abacuruzi badatanga n'umusoro, abacuruzi baracyabaho kuko muri iki gihugu. Ariko ubundi nta mucuruzi ndi kumureka kandi ashaka guhombya leta. Reka nkwereke, guhamagara polisi ize ijye ujye kumufata, kuko buriya ntabwo byumvikana. Alo, b'abacuruzi badatanga umusoro ndimo kugenda mbabona. Ahubwo se mwe muri hehe? N'ubu urabona nubwo ari aho ruguru basa n'umanuka. Ehe, yego, harimo akamanuke gato. Ehe, nuhagira tubona inzu ya etaje, tutambika gutya uza iburyo bwawe ku muhanda ujya kuri rya soko hari ahandi hepfo bacuruza babandi aho. Ehe, kandi wibuke ntuzane n'ifomo, uzambaye civile kubera ko mission yacu yabipfuye. Tebuka nanjye ubu ngubu urasanga abantu bicaye ndagutegereje. Sawa sawa, nta kibazo. Mission yacu ishobora kuba igiye kujya. Bosi, wiriwe? Komera cyane. Mfite agatelefone ndimo ndagurisha. Ok, zana dutestinga. Murareba? Ndi kureba. Urabona atari keza se nyine imodoka yawe? Ni keza, ariko uje wibigereranya n'imodoka nese ko mbona. Kuramo password tubanze turebe ibyo ari byo. Ah, niyo Ni bwoko ki se? Ni aka iPhone 2. Iyo iPhone ubundi se bakwitana? Banyita Gasuku. Nese gasi, ko mbona uba uri kuzana utuntu tw'utuboro ubu ngubu, ubu bundi se uba uzikuye? Ko wagiye utekereza nk'umukino ese, uko ubizi hari ahandi zava atari mu iduka? Sha, ntabwo nakwizera kuko ukuntu usa n'iyi iPhone uzanye ntabwo biri kumacinga rwose. Oya rwose, ugira ukuntu ureba umududu ceri, ndashakamo nk'50,000 byonyine. Ngo 50 yose? 50 rwose rwose. Kibara nabamagaye hano. Bahereye kare baguhamagara. Yes, ngo wambaye ngo umupira wanditseho Gasuku n'akagofero. Nuko. None boss, ko ufashe? Mwigize ibijura ngo nimwafatwa rega. Ubundi nguze guhafashe se?